conhece o filme Esperança? Tu é molequinha. Ariko, eu acho no Bijombo. Nem o cavu que é gano, que tu lavi mukira. Ego. Voca o mugihugu. Ina ta Congo. Eu voca, eu acho, aí tá mugashasha. Dom koga wanya zinse. Papara shaje twaga mukiza mutende. Umujombo ndo mukaza na bashombo. Ande harande nse. Yego. Mukaza na bashombo. Ndibuka mutara. Yo nyashimwe we. Sare ka dukomeze. Ni Brenda Shimimana kuko yatubashishije kandi tugashimira namwe mwatugirikiza ari kugira ngo muduhereze uyu mwanya. Imana yo mujuru shimwe. Amen. Ubundi kandi ndashimira mwene data Aimable inshuti yanjye cyane. Aimable nawe wangejeje kuri uru rubuga rwa Ntibature. Ntabwo twari tuziranye ariko kuri social media hari ubuhamya natanze nyine ubu ngiye gusubiramo. Yarawutegereye ahita anandikira ashyira hano arambwira ngo nzawusubiremo barabwifuza. Yambereye inshuti nziza azamfasha cyane. Imana yo mu ijuru idakiranije uzamuheza umugisha. Ubundi kandi nishimiye kuba hano hantu bari mu kumufasha biteye ubwoba. Narahanezerewe ndayishimira mwari mukabishira abandi batazi. Muzaguma muzane n'abandi kuko nabonye ni mu butayu bukomeye kabisa cyane. Nuko Imana izabaheza umugisha mwinshi. Amen. Reka dutangire kubera umwanya. Mfite amashimwe yiza Imana yankoreye. Ni byinshi ni birebire ariko turavuga nyine kubera amasaha. Reka mbanze nshime ibyo Imana yankoreye. Mfite ubuhamya bwo muri 2022. Ariko reka mbanze ntangirire ubwo naboneye hano muri Kenya. Turakomeza aho amasaha ashirira ubwo muzamva umwanya. Turacyafite umwanya mama, turafite umwanya. Yego. Ndashima Imana kuza Imana yankoreye umwaka ushize. Umwaka ushize hano muri Kenya mu kwezi kw'icumi nari narwaye ngira ikibazo cy'igifu. Agira igihe kigira krize ndarwara cyane ngerageza kwivuza biranga uko nsanzwe nivuza. Noneho njya kunyura mu cyuma ngo mveyo barambwira ngo ufite ngo uzimba mu nda. Ngo usubire kandi barambwira ati subira mu gipimo usure urebe ikindi bantuma ahandi. Ngo bantume ngo ushike ati nta buzima ufite mu nda ahubwo urwaye umwijima kandi ni ibisebe. Ndongeye ndatashe batangiye kumvura ngeze icyumweru kimwe wa mwijima. Ngo batangire kumvura ndaremba cyane ngera kure biba ngombwa ko nsubira mu bindi bitaro. Usubira mu bindi bitaro ati si umwijima urwaye ahubwo urwaye impyiko. Ndavuga nte noneho u Rwanda rurarangiye. Naho nazo ndatangiye ndazivuwe biranze kabisa ubuzima numva biranze kabisa. Twongera kuza kandi mu bindi bitaro. Tuje mu bindi bitaro barambwira ati kubera ko naribwaga mu nda bikomeye cyane. Barambwira ati ahubwo ko turabona ishobora kuba ari kanseri. Ati kuko mu nda ufite ubuzimba bukomeye.
nuko bafashe inyama barayohereje hanze nayiragiye cyagiye dutegereje inyama biranga nasanze kunyura mu cyuma bazabitoneye maraya hano nkinyuremo ati ufite ubuzimba mu mutwe no mu gihanga yewega nuko turasaye turagarutse noneho numva ko ari ugutegereza gupfa ariko kubera ibyo imana yagiye inkorera nabishingira nabwira imana ngo mana ese izi ndwara zose zingezeho ko nibuka ibyo wakoze bishobora kuba birutibye amen ngira imana ati mana ndakwizeye ndabizi kuko ndabwira imana ngo ntabwo nzashobora kugwa muri iki gihugu niko nzanyibwira uko ni ukuri sinshobora kuzagwa hano tugirana amasezerano nawe nuko turaguma turasenga n'inshuti zanje zirasenga dusenga turirire imana ngo buke cya gipimo nacyo kiragarutse ukigaruke barambwira ngo yengo si kanseri amen ni ukuri uyu mwaka ushize nonge kubona imana bangize sinanywaye imiti nyinshi nanywaye imiti y'ubwo bubyimba izindi zose mpita mbireka ninginga imana yo mu ijoro ndayiririra nyibutse amasezerano nagiye gusubira mu cyuma muri uku kwezi kwa kabiri izo ndwara zose bambwiye baranguye ngo ndaza mufite amen ndashima data mu ijoro ukomeje kunkorera ibikomeye kandi ku rukundo rwawe ndari ndukwiriye ariko hari ikintu namaze gutahura bene data bantegera hari igihe imana iguhamagara ikaguha umuhamagaro ariko ikaguheza binyuranye mbese ikaguhamagaza ibibazo kugira ngo ukomeze kumenya ubwiru bw'imana n'imbaraga zayo ni ukuvuga ngo iyo ngiye mpura n'izo menya neza kuko hari icyo imana ihanishakaho amen kuri iryo shimwe ryo muri umwaka ushize ndabizirikana nasanze imana ikunda izo zose byari biriho kandi si kubipima byari ko bibeshye ariko imana ariko ishaka kugira ngo niyereke kandi ndashima data kuko akunda imana yo mu ijoro ishimwe cyane reka nkomerezaho ubuhamya bwo muri 2022 habaye muri 2022 mu kwezi kwa karindwi nari ntwite twari buvira okeye ndabyara ari mu ijoro ry'akazi rimwe nuko maze kubyara nza gufatwa n'ikibazo cya malariya bitangira igitengo cyinshi cyane urumva umuntu wari umaze kubyara nsa n'ubwiye nko gusukuma bahamagaza data kuko wari uhatuye numvishije mama mahere ahari yamumenya yari afite imodoka ari shefu dufite wa uvira muzeroje noneho bahita bamuhamagara araza arantura aranjana njana ku bitaro bitaga ngo ni kwa banumwe ntageze ameze nabi ntakiri mu ihari y'abazima nuko ndahagwariye uwo munsi banakazi rimwe ndi kure cyane ngo ndaharaye bukeye umwana nawe aza kwitaba ngo ndangize abaganga bari bahari batangira kuntera ishinge zo kumara amashereka bateraga za peniseline kera ayintera bisanzwe umunsi wa mbere mu gitugu mu gitondo na nimugoroba na kabiri ngo habe na gatatu barasaranteye mu gitugu ngo habe mu ijoro rya gatatu haza kuyintera andi moserumu irimo kinini
noneho ngabana n'umugabo na mukeba wanjye ngo atangire kuyipompa mfitanye imvugoba numva ko umubiri wanjye wose wihinda arangije yanayitinzeho cyane asa n'uhawe ubitekerezaho ngo arangize ayitera muri rya serumu rya peniserine ngo amare kuyiteramo ayirangirijemo arayifungura mu by'ukuri yarayifunguye umutonyi umwaza nibuka kuko ari we watonyanze winjira nyine muri rwa rushinge nabo naherutse ari umutonyi umwe winjiye numva urirutse mu kuboko numvishije uburibwe igeze nko mu nkokora ngaho nabwumviye naho naherukiye ubwenge etaja muri komu ije mu yindi si kuva iryo joro ry'iposho ikintu naje kubona sinzi amenya ngo ni amasaha angahe sinzi amenya ngo hari igihe ke ubwo nsa n'usinzire nyine nahwereye ikintu nabonye mu mama w'umuganga wari muri ibyo bitaro mbona mpagaze nk'imbere atanze amaboko imbere yanjye noneho nagira ngo ndambuke nkabona wa muganga yanimiriye yari umugore w'umumama mbona yanimiriye nyuma mbona ko nza kumutambukaho ndagenda turi kumwe ego turi kumwe turakumva ma noneho maze kugenda natangiye ubuhamya kandi kubwiye kugera kure aho niho ndakunda ngo abantu bategere ndagenda mbona ko ugenda ndi umwana w'umukobwa sinagenda ndi umudamu mbona ko ngenda muri kaburimbo ikayangana ndagenda urugendo rutari rugufi aho nakageraga mbona ko ngera ahantu ku ruzi ngo mare kugera kuri rwa ruzi shaka ko nakari akuzi katari kanini uruzi ushobora gukandagira ku kiraro ukamusimba ugatera intambwe noneho mpageze ashaka kubikora nyine ngo nambuke ndangije mbona umuntu araza aranyitanga amaze kunitanga ndamubwira ati ndeka nambuke arambwira ngo yante bikunda ndamubwira ati mbabarira undeke nambuke arambwira ati bikunda ndamubwira se kubera iki bidakunda arambwira ngo ngwino nkwereke yarabanjije arambwira ngo urara murebe hakurya ya rwa ruzi yego ndaramye ntaye ijisho hakurya ya rwa ruzi mbabona umukutano udafite iherezo mbona abantu bari kubaramya kandi uwo baramyaga afite ishusho itandukanye n'iyabo kuko basa n'ababona bambaye ibintu byera ariko yari yambaye ishusho itasa n'iy'abandi bafite mbona ko baramwunamira bakongera bakunamuka bakunama bakongera bakunamuka ngo ndangize arambwira ngo se urabonye ndamubwira hehe urabonye ndamubwira hehe arambwira ngo ngwino hano nkwereke mbona ko njyana mu kuboko kw'ibumoso ndamukurikira amukurikiye anyereka umwobo umwobo yaneretse mbona dufite iherezo naho wa mwobo uragenda ntaho nabonye ngo ugarukira wari urimo umwijima mwinshi arangije arambwira ngo uyu ni wo mwobo
ngo urimbukire. Arangije arambwira ngo hariya naho ngo ubonye. Arambwira ngo riya ni ijuru. Amen. Ndangije ndamubwira ngo rekaga nambuke ngende, kuko nariko n'ubuguzu cyane bwo kwambuka cyane cyane. Arambwira ngo yarenze bikunda ko wambuka. Ndamubwira ngo mbabarira ureke nambuke. Arambwira ngo ntibikunda. Ndamubwira kubera iki bidakunda uhawanga ko nambuka. Arambwira ngo ya undikirabwiye cyawe cyo kwambuka. Arambwira ngo ibi ndabikweretse ariko urasubirayo. Ubu hari akantu kamwe avugaho, ubu habaye inyigisho zinshi cyane zitandukanye. Abanumva nk'uko natanze, hari abantu babashije no kubimbazaho ibintu by'iyerekwa z'umwuka bitandukanye n'iz'ubwenge bw'abantu. Hari abantu barimo kuvuga ngo imirimo ntabwo tujana mu ijoro. Imirimo nyine hari igihe tujana mu ijoro, tuzajanwa n'uko twizeye. Ariko kandi imirimo hari icyo nayo idufashije muri uru rugendo. Jewe uwo muntu yarambwira ngo urasubirayo bitewe n'ibi bintu, nta mirimo ubwira. Arambwira ngo subirayo, nta mirimo ufite, nta nzu yawe ihari. Ndamwinginga arambwira ngo ya, arambwira ngo genda usubirayo, nta mirimo wakoze, nta mirimo ugira, nta nzu yawe ihari, rero ubanze usubiyeyo. Mbona ko nturika ndarira induru. Muri amarira nariraga nje sinayabonye, kumva icyo gihe hari na kane. Icyo gihe nje nagarukiye. Kujya mvayo ndira abacu nyine umugabo abona ko ndarira kandi nsa n'umuntu nyine wapfuye, abwira abandi ngo ko ndarira. Amaze kurira muri ya marira nitugiye nahise mpembuka ndagaruka. Maze kugaruka imusozi, nagize ikintu cy'ubwoba. Ngira ikintu cy'ubwoba, menya gutekereza ku juru n'isi nyine bitandukanye. Menya ko ijuru ribaho. Yego. Icyo gihe bahise bankura muri ibyo bitaro banjana muri generale. Amaze kujana muri generale ndahagwarira. Mu minsi itarenze ine uwo muti wari umaze kumparisha bimwe bikomeye. Nahise nturagura ikomubiri. Akanwa kanje karaturika. Ururimi ruraturika. Amenya kaza yamaje gusoguka yose. Ni ukuvuga ngo nta kintu nabashaga kurengeza n'ururimi ngo mvuge, kuko rwari rwaratunze. Iminwa iraturika, akanwa ndabageze umenya ngo ni akanwa k'umuntu. Wagasubira none n'iki gipyisi. Amatwi araturika, mbese ahari ubuhumekero bwose. Hageze havamo inyama. Ndabora kandi ntavuye nk'umwuka. Ndibuka muri generale baduhaye icyumba cyacu twenyine. Icyo cyumba umugabo ageze ukinjiramo wenyine. Abaganga bazaga kunoza. Icyo gihe nabonye za masike nazibonye ejo bundi, ndavuga ngo yego ni ibintu bisanzwe. Bazaga bambaye ibintu nta muntu wazaga atambaye, akambara ukazaho n'amaso gusa kubera ubunuke nanukaga. Imbaho iminsi itari mike sinajyaga.
umugabo niwe wanuhagiraga kuko nta wundi muntu wari kunuhagira. Namaze ukwezi muri ibyo bitaro mbivamo. Imana ingirira neza. Mbona mvuye muri ibyo bitaro. Amen. Hari amafoto bari baramfotoye yanyagiriwe hanze igihe twari ko twimuka twe tuva ruguru vuba aha. Nta muntu wageze ubasha kuyireba. Ndashimira umugabo wanyihanganiye. Amen. Hari umuhungu w'umusinzira uhageze icyo gihe aho twari turi abasha kurunguruka ahantu nari ndwariye. Aramubwira ati se uko uraho ngo ni umugore urwajije uyu ati umuntu azabana na mayiti ati wamuta ukagenda ukavanga. Nimubabarira. Nuko nari ko ntegera ndavuga ndambabaza cyane ariko data nkorera umurimo muri ubwo bunuke Imana nza mbona yaranzuye nkakujya azo yari azaro tubwira ngo yamuzuye ageze kane mumva nanje yanzuye maze kubora kabisa. Nuka Imana irangiza kuko icyo gihe naravuwe hari data kuko ari umudogiteri yakoreraga icyo gihe ukavu ba mama mayere baramwumva anyambo tugiye n'uwo wandikaga imiti kava i Burundi akayintera bazi ko nzaba ikidabire bagazavuga nzaba ikidabire ntabwo nzagira ubwenge buri ku murongo cyangwa ngo nongere ngire imbaraga. Yego. Ariko Imana igaragaza ugukomera kwayo imva aho hantu ndakira gusa ayo maharama ndacyayagira ariko Imana yangiriye neza irankiza ubwenge buja ku murongo ndakira nubwo nabigwaye iminsi nagwaye imyaka itatu ntaragarura ubuzima neza ariko Imana yo mu ijuru iraniyereka ndayishima. Amen. Amen. Ndasubira kandi ngashima Imana kuko hari icyo yashakaga kunyigisha. Yego. Muri uko kugira ikibazo cyanjye nabitahuyemo amagambo menshi kubera ko icyo gihe twari tukiri nari mutoya ntabwo nari nsobanukiwe Imana. Kumenya Imana kwacu ni kwa kundi bazavuga ngo wa mudamu yaravuze ngo nibate bato. Ntitwamenyaga gusobanukirwa Imana ngo tuyumve ngo tumenye Imana. Ariko Imana yabashije kunyereka ko ari Imana ndayimenya. Imana ibasha kunyereka ko ndi umukozi mubi ntazi kuyikorera. Ntangira gukorera Imana. Muri icyo kibazo ndashima Imana kuko ari yabishatse kugira ngo nimenye. Amen. Imana yo mu ijuru ihabwe icyubahiro. Ishimwe cyane. Ubwo muri iyo myaka itatu namaze mfite intege nke Imana ikomeza ku nasaga kaho nda ahantu sinzi icyo yashakaga nyine kunyereka ariko narakibonye. Ubwo naramaze mva Uvira turazamuka dusubira mu Bijombo kugira ngo ndebe ko mfata umubiri wa ruguru. Mpageze ndongera muhari nazamutse mu kwezi kwa cumi ngira ngo hari mu kwezi kw'icumi na kumwe ndaryama ndyamye umuntu araza aranzutsa ndyamye nsinziriye mbona ko bancura nza gushengirwa n'undi mugabo utari wansangana. Ubusanzwe ngira umugabo mugufi ariko umugabo twari tugiye
gushingirwa nawe yari umugabo muremure nari kumubona mu shusho y'umugabo w'iwacu ni muramu wanje abamayere baramuzi shima imana noneho mbona ko ari we turaza dukora iharusi tumaze kuyikora mbona ko ajana mu nzu amaze kuyinjisamo arambwira ngo ngiye inzu yawe ndagiye ariko nzagaruka kukujana ariko ngiye inzu yawe ningaruka nzasange harimo ibintu mu by'ukuri ya nzu yansizemo ntiyari irimo habe n'akantu ka kirazira yari vide ariko mbona ari inzu nziza y'insirimu amaze kuyisigamo arangwa ndagiye nzagaruke nsanzaza kukujana nsange inzu irimo ibintu nitera hejuru uza kwitera hejuru ndavuga ati ibi ni bya bindi wa muntu yanerekaga kutagira imirimo yego mu by'ukuri natangiye gukorera imana kuva ubwo niga gusenga mbeza imana umwanya wanjye wose nari mfite intege nke ariko nditanga uko nshoboye yego icyo gihe natangiye kuja muri gurupe niyo ari kigera ruguru gurupe kuhimbaza imana haje bahitana ya adorasiyo icyo gihe nari mfite umwana ariko icyo gihe nahise mpaguruka ndagenda nagenda n'umwana uwo mwana nari nzayera umwana munini ndenze ko yanganaga n'imbaraga nari mfite arara ngenda amajoro imyana y'iwacu yose ntayo ntageraga mu ntaramiramo ndangize niga kumenya gutanga no gufasha abantu mu bushobozi buke ko hasi nari mfite icyo gihe natangiye kumenya gutanga titwageze dutanga icyacumi titwageze dutanga irimbuko niga kumenya gusarura menya gutanga irimbuko kuko bikwiriye icyo gihe abapasiteri bacu batangiye no kutwigisha imirimo kuko ukuntu ko gukorera imana tutiba amarimbuko barabitwigisha turabimenya nimba saruye ibigori nkamenya ngo sari ibishambagara ijana ubwo icumi nageze mbitanga irimbuko tutangira gukorera imana no mu gice cy'icumi tangira kwiga gufasha abantu kandi mbona ko bandushije ubushobozi bari nko munsi yanjye ho gato ntangira gutanga ndarekura bafasha abantu bashonje mbese nshaka gukora uko nshoboye kose ndabikora ndibuka ko nigeze gufasha nari mfite inka imwe y'akamwaga ariko nigeze kuyisangiza n'umwana w'umupfurero wari babyaye ndamunywa amatagisi yonke noneho nyina nta mushereko yari afite uwo mugabo agenda ashaka amata yo kugura umuhana ntiyayabona agezeho ndamubwira ati umugabo ntawuhari ariko uzagaruka ejo nzayaguha umugabo aze ndabimubwira asa n'utangaye n'uwumiwe arabinyemereye nkamira umwana w'umupfurero imyaka ibiri kugeza nyine ya myaka yo konka acyutse kamukamirira n'igitondo kugira ngo mparanire kugera kuri za bindi nabwiwe amena ndabikora umwaka wagiye gushira kandi ubwo hari mu kwezi cumi na kumwe ubona na umuntu yari yaje mbwire niba ari mu kwezi kwa gatanu ndasaba kandi ngo njyame mbona wa muntu araje anzanira ya nzu usanga irimo ibintu amena mu by'ukuri hari harimo ibirahure biyagirana yari nziza amen
yari nziza arambwira ngo ini ya nzu yawe ariko ntago biruzura nyuma y'imyaka ibiri kugira ngo mbangagure naje kugarurirwa ya nzu iza yuzuye amena ni ukuri iruzura ndashaka kubwira abantu gukorana imana ni kwiza kuko naje kubihabwa nsanga kwizera biri zitubwira ngo kwizera kudafite imirimo kuba gupfuye yego nivyo kuko mu ijuru tuzambara impeta zitandukanye kubera imirimo zizambikwa ikamba ntakoreye nasanze amakamba uzambara ikamba rivana n'imirimo yawe wakoze yego n'ubwitange wabikoresheje amapeta azarutana abavandi yego abantu umva dukorera imana kuko biza nasanze gukorera imana ifite umumaro munini cyane ariko ndimo kumva abo bavuga ngo yagonga imirimo ngo gukora gusizo bizatujyana mu ijoro ngo gutanga icya cumi ngo ntacyo bimaze ariko biragifite turambura amaboko yacu dukorera imana dufashe imfubyi n'abapfakazi abatishoboye uzambariho ikamba rihwanye n'imirimo wakoreye imana amen hazabaho amajenerale na bakaporari izo narabibonye bukeye iyo etapi iratambuka ndongera bibiri ari bibiri na cumi na karindwi bibiri na karindwi ndongera kandi uwo muntu aragaruka arangije aranjana ndi mu nzozi kandi njyanye ndi mu nzozi njyanye aramzosa aranjana iwacu mu bigombo abasirikare bari bamaze guca imihanda mbona ko nabaga ahantu hakuno y'iparuwase ahantu bitaga ngo ni kuri mutara aba paruwase yacu ikaba hakurya mbona ko umuntu amanura munsi y'amazu y'iwacu anyisa mu ruzi rwari ruhaba ngo ni imikarati arankura mbona ko tuhukira muri rya barabara amaze kunshyira muri rya barabara ab'iwacu ko baranumva duheza ibarabara ryo munsi y'ibitaro habagaho ibiraro zacu nyine zaba databukwe hakaba mu mayira y'inzira zija amayira abiri inzira ija za kagogo n'indi icurika ija mu bapfurero ariko iryo aho twari duhagaze nyine mu ibarabara rinini niho hanyuraga abapfurera abantu bose abagenzi tuhahagaze mbona ko wa muntu ajyana aranshorera ngeze hajya mbona ko tuhahagarara tuhahagarara nawe ko mbona ameze nko kuri siteji tuhageze mbona wa muntu ko arambura igitabo akagira n'ikaramu hari ko hanyura abantu benshi cyane mbona ko wa muntu atangira kwandika agakomeza yandika muhagaze iruhande ndangije tugiranye umwanya utari mutoya iza gusa nkankuba nk'ikintu ku maso yego mbona wa muntu izaha yandika kumbe ni lisite y'amazina y'abantu karaguma kugenda haya apuente ku mazina y'abantu noneho ndamubwira ngo rega
uyu mwanya tumaranye nawe naka kazi waukora arambwira ngo ye arambwira ngo dore ngo hano ndi ndumukozi ndinze umusimbura burihe arambwira ngo ko ndakota imirimo y'abantu yego ngo dore ibyo abantu bakora ku munsi arambwira ngo iyo muvuga ngo mba mpaye nkote uko mugenda ngo mba mpaye nkote anyereka abantu bari bahagaze ahantu ko akaviriri ngo bameze nk'abantu bahagaze arambwira ngo dore ngoko ndakote ko ndavivura ndamubwira ngo uyu mwanya tumaze erega wari kuvivura kurakote jewe ntabimenya izo urimwo arambwira ngo naka kazi arambwira ngo dore umusimbura ngo waraje ugiye gukora akaza mbona agiye gukora ijoro uko twari kumwe ariko mbona ari amanywa arambwira ngo nibi dukora ngo dukora ngo ku munsi umusimbura ngo waraje njyewe ngiye gusubirayo avandimwe imana yanyeretse ibintu byinshi yanyigishije ibintu byinshi usanga ababa bantegera mu magambo tuvuga burya abahaye akotwa intambwe tutera uko tuzitera kose ziba zibagwa yararangije abumva icyo gitabo arambwira ngo akazi kanje kararanga umusimbura araje ni ukuvuga ngo ku manywa hari umuntu ushinzwe ibyo dukorera muri iyi si mu ijoro tujyamye uko tuba tujyamye tumeze kose ibyo dukora mu ijoro hari umuntu uza ubishinzwe kureba imirimo dukorera mu ijoro mu manywa hari umuntu ushinzwe kumenya ibyo dukorera muri iyi si nongera ngira ubwoba ngira ubwoba ndamubwira ati basi ngahe nerekaga izina ryanjye arambwira ngo ntibikunda ndamubwira ngo nyabona nyereka izina ryanjye arambwira ngo ntibikunda arananira ananiye ngira ishavu numva ubwoba bwinshi burantashe kuko yanze kunyereka imirimo nkora ndangije arambwira ngo mvuga ngo tegera nkubwire mbona ko yama atangira kuzamuka uke kundebera iyo minite amasaha atajyanye mbona ko yama atangira kuzamuka imbere yanjye azamuka azamuka agenda mbwese acyagase arambwira ngo se kurumva iki ndamubwira nti nta kintu mpaye numva arazamuka ubwa kabiri arambwira ngo kurumva iki ndamubwira nti nta kintu numva ubwa gatatu arambwira ngo nta kintu urumva ndamubwira ngo ndacyumvise ikintu numvise mu matwi yanjye numvishije inanga urufaya rw'inanga mu matwi yanjye zitarabaho ndimo kumva ziruta kino gisirimba turi mu gusirimba numva ko hamwe haba gusa ikintu numva umunezero kumbiramwo nama numva ubuzima bwanjye burahindutse numva sinzi ukuntu mbaye kubita urushyi ku kanwa mvuzinduru ndamubwira ngo none kandi uransize imana ihabwa icyubahiro ndaboroga ndamubwira ngo uransize kandi uransize nariko numva ibintu numva ariko ijoro ni ryiza ijoro ni ryiza bavandimwe ijoro ni ryiza
numvishije ibintu nubu nibyo bingise iyo numvishije ayo majwi nzangira ubwoba bwo gukora icyo nakora ijuru ni ryiza ijuru rirahari yego mbona ko umuntu arenga ngo arenge ya majwi azananga arengana nawe nongera ngaruka mu mubiri nditerera hejuru nsanga kandi naricuye abo twari kumwe barambwira ngo se ni iki kiza kikurisa wewe kurarira kuraritwa ni iki ndasa kandi nitera hejuru shima imana kuko yashyize muri tereningi intege ishize ijuru gusa hari ibintu bimwe iwacu nibigira ko wenda ari ubwana n'ibindi by'ubuturage ibi bintu narasenga kuko nsenze imana ikambwira ngo ibyo nagukoreye utarabibwira abandi tuzakira sinzakira nkumva hano hera nkahabura bukeye ejo bundi 2018 tuja kuza iwacu hari intambara zikomeye cyane haza umupfurero wari uvuye imirimba yari umusaza mukuru cyane mukuru none yari ko muri za 70 aza ari umusaza upfuye ijisho aza mu bita nta mupfurero wari kugera mu bandi mbese twari mu bita nyine abantu ba harabayeho umupfurero kutokandagira mu banyamurenge yemwe mbona uwo musaza araje arambwira ngo imana yambwiye ngo nyure mu bikomeye ngo izandinda uje aho abandi batagiye banyura nzakurongora ava imirimba arahuruka mu bijombo ahurukira mu mwana w'abapfurero hakurya y'iwacu uko barabyumva ahageze arababwira ngo imana yatumye ku mugore w'umunyamurenge witwa Nyashimwe ngo ni umugore wirabura ati ndamushaka atanga aderese baramubwira ntushobora kuzabuka muri uriya muhana uri mwabicanye ntiwavamwa ngo ugaruke ahamara icyumweru amaze icyumweru imana iramubwira ngo nutageraho nagutumye ntabwo uzasubirayo araza arahuruka mu muhana ntiyarangishije tubona mu gitondo 3 yinjiye mu wanje arambwira ngo imana yambwiye ngo uhaguruke uvuge ibitangaza yagukoreye uzabibwira abantu harimo inyigisho zizakiza abantu nuramuka utabikoze nje ndahungura umukungugu munsi y'ikirenge ibizakubaho ni wewe ndavuga ngo mana we icyo gihe ntitwageze turara mu mazu twageze turara mu bihuru ndavuga ngo mana kuva muri 2002 wankoreye igitangaza 2003 2004 2005 nyereka none muri uyu mwaka 2018 muri izi ntambara twahunze turi mu masomo ariko mpaguruka ngo ukorere turahunga twari twahunze turaza turahuruka ngo tumare guhuruka hano muri Kenya ngo dusenge imana irambwira ngo ntacyo uziragura ndebe ukuntu mpaguruka nandikisha urwandiko ku ikanisa ryacyo ngo ngende mvuga ndavuga nti se uko hano muri iki gihugu ndabishobozwa n'iki umusore umwe arambwira kuko nari naba utanze ubuhamya mu ikanisa nsengeramo arambwira ngo hari umuntu wawutegereye aravuga ngo sasi ngo ntiyoza ni kameramene ngo sasi yoza ngo azawufate ngo abishyire
kuricha na iyo ndamubwira ati wabufashisha aramuzana ndamubwira ati kuza kwawe kavuga aya magambo ndaviduye ikintu kindi mu kisohokemo hanyuma imana ingenzi kwishaka amen ndashima imana yankoreye ibyo bintu imana yankijije narahoze imana yangize uwe ubwo nari kure y'amasezerano nta byiringiro nari mfite ariko imana inkunda ntayizi iraniyereka imana irampamagara nanje kugira ngo mpamagare abandi amen ndashima imana yanyeretse izo ngero zose kugira ngo nkire muri urwo rwaba rw'irimbukiro ikarunkiza yanyeretse amen ijambo ry'imana rikugeza ritubwira ngo twari abo gupfa tukarimbuka tuzize ibicumuro n'izaha zacyo ndashima yesu wankijije irimbukiro amen intunganyiriza inzira y'agakiza ndayitora naje kugira ngo nzayigezeho abandi amen etape isigaye nzayivuga ubutaha kubera ko nagiye mvura n'ibihe byinshi bikomeye imana yanyujije mu bihe bikomeye nzavuga ubuhamya bugatwara isaha n'igishije ndabona umwanya wanje usa nkaho urangiye ndabashimiye mwebwe mwabashije kuntegera ndashima abagize uyu muryango bampaye uyu mwanya imana ibampere umugisha amen ndarangiza mbabwira ngo ijuru rirahava amen twarabibonye twabonye n'imirimo y'imana amen twabonye no gukomera kw'imana yego ugifite ibibazo taha imana itagukura no mu bikomeye imana irahari yahagukura nimba ugeze mu rwego ubona kuko utakira imana ifite izo mbaraga zo gukiza izagukiza idashingiye ku mirimo myiza cyangwa uburanga kaba mbashije kwihanganisha abantu bafite ibibazo bitandukanye bizera imana irahari amen kubera kuko iyo ntekereje ikintu imana yankoreye mu by'ukuri nageze ahantu muri uko kuntu narabaye turi ku mubiri umubiri wanjye uba turi kurabora amenyo akazama akikagurika akavamo amenyo arashira kabisa arakikagurika kubera icyo kibazo ukuntu narabaye ari abarwaye za kanseri ari abarwaye izindi ndwara zikomeye mwizere imana n'inyamaboko imana n'igitangaza niyo buhungiro bwacyo n'izo mbaraga zacyo n'ubuhungiro bwacyo irakuzi izi n'izina ryawe izagukiza cyo kuyizera gusa amen imana ibampere umugisha abo tubashije kubana nimbona akanya nzasoza ahasigaye reka turangize dushima imana mwami yesu ndagushimiye papa urakoze data mana yanjye mana yo mu bijombo mana muzira ndaguhimbaje gitare nabonye ineza yawe mana nabonye gukomera kwawe uhimbazwe mana
sinavuga imirimo yawe ngo nyimare mana we ndi umwana w'umuntu ndi umunyantegekezi akanwa kanje karaza sindashobora kuvuga inshingwa ryawe uko ringana neza ariko uko mbishobozwa mana ndagushimiye mana ndagushimiye mana nabona ibuvira ndagukunda mana naboneye mu bijombo narakubonye mu misozi itandukanye mana ndagushimiye ndashima iki gitondo ntazibagirwa mana bashije kuvugaho data imirimo yawe kizaba amateka mu buzima bwanje mana n'ababashije kunkurikirana mana kizababera amateka izi mbaraga zawe tuvuye kwamamazaho mana zibashe gufasha imitima y'abantegereye urukundo rwawe mwami imbabazi zawe zitagira akagero iyo utaza mana ntitwari kukumenya iyo utaza mwisha imana ntitwari kumenya agakiza iyo utaza mana ntitwari kumenya izi mbaraga zawe ariko izo zose mana wabikoze kugira mana ngo uyu munsi ubeho wabikoze mana kugira ngo nanje mana uniyereke ndashima urukundo wankunze mana ndashima urukundo wankunze ukabasha kunkiza nkaba ndi mu muryango mu bana banje ndagushimiye mana icyo wanciye nicyo ntaramenya mana ariko data ndagushimiye umuririmbyi yaravuze mana yanje imirimo y'amaboko yawe mana ngira dutangaza nzahora ngushima mana nzahora mvuga ibigwi zawe mana nzahora mvuga ineza yawe mana ugirire neza mana abantu bose bateraniye aha muri iki gitondo cy'uyu munsi wa kane bagirirwa neza n'imbabazi zawe mana ubasange kandi ubasura baremererewe abafite ibibazo mana ubagereho ukuboko kwawe kubagereho mana we ubakize data kandi ubihanganishe ubarineshe kuko izina ryawe rirakomeye mana ubutsinzi bwawe nibwo bwatumye mana udutsindanishiriza wa munsi mana ukadukura mu bigoyi z'abanzi bacu bashakaga kudukuraho ariko wana warimenekanishije kugira ngo abanyamahanga bamenye kuko tugutunze mana ndagushimiye mana ndagushimiye agira amashimwe muri iki gitondo komeza mana yanje abafite indwara data uri mu ijuru zibabaje abafite ibibazo bitandukanye mwami yesu iki gitondo wamenye ko ukuri imana israheli ushimwe kandi uhabwa icyubahiro urakoze nyobora ku ngoma we iteka uzahorera imana yanje data ndagushimiye mwami mwami yesu ushyirwa hejuru zizaremye zose bikomangoma mana zose biguhimbaza bivuga ko wera icyubahiro kibi cyawe iteka kikugarukire ntabarije mana icyubahiro kibi cyawe iteka mana yanje amen.